Nongiye kukwikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi nizere yuko umeze neza cyane aho uherereye hose muri kumwe na Natasha Kiza nk'ibisanzwe. Uyu munsi rero ndagira ngo nganirize abasore aho baherereye hose. Niba ufite umukobwa murimo murakundana muri iyi minsi, uyu mukobwa akakwereka yuko agukunda uyu munsi, ejo ukongera ukabona yuko akweretse yuko atakwitayeho mu by'ukuri, ukaguma uri mu rujijo ukamenya uti ndakora iki ko njyewe numva yuko uyu mukobwa andimo kandi mukunda, niki nakora kugira ngo uyu mukobwa abe stable, amenye yuko ntari gutakaza umwanya wanjye kuri we, ahubwo nshaka kugira ngo anyigaragarize uwo ari we mu by'ukuri, nsobanukirwe kandi mukunde nk'uko nshaka kugira ngo mbikore. Uyu mukobwa rero azi iruhande rwawe, uyu munsi ukabona yabaye marayika, uyu munsi akakwereka ko agukunze, uyu munsi akakorera ibintu bidasanzwe, ukavuga uti oh my god, uyu ni we mukobwa nateganyijwe. Yamara iminsi ibiri cyangwa se itatu ugasanga ni iyindi page, ni urundi rwego ugezemo, ni ibindi bintu ubonye, ugasanga si wa muntu wahuye nawe kuwa mbere cyangwa se kuwa kabiri, ugasanga uri mu rujijo, ukabona uri guta energy nyinshi cyane muri urwo rukundo kuko urimo uratanga wowe ariko udahabwa, kuko barimo baragushyira mu rujijo. Muri makeya byagucanze mu mutwe uri kuvuga uti nkora iki ko ndeba uyu munsi anyigaragarije uko nguko, ejo akagaragarije uko nguko, niki nakora kugira ngo mu by'ukuri abone yuko ndi seriye kandi agumane nanjye aho kugira ngo anshange. So hari ikintu kimwe nshaka kugira ngo nkubwire gishobora gutuma uyu mukobwa ahinduka, ukabona impinduka idasanzwe mu by'ukuri. Niki kintu rero wakora wowe musore niba uri mu rujijo nk'urwo ngurwo, aho ari kukwereka yuko agukunze uyu munsi, kuwa gatatu akabivamo akakwereka yuko agucanze, ukaba confuse mu bintu byose? Ikintu kimwe rero ugomba gukora ni ikihe? Ni uko ugomba kubura. Kubura gute? Muburire umwanya totalement, umwanya wawe. Burya iki bavuga mu Cyongereza ngo time is money. Iyo utanze umwanya wawe ku kintu ubona yuko nta musaruro uri gutanga muri icyo kintu, nta mwanya wo kugira ngo ugumye uta umwanya wawe. Uwo mukobwa urabibona yuko afite amarangamutima, uwo mukobwa urabibona yuko agukunda rimwe na rimwe, connection mugirana urabibona yuko hari ikintu kirimo, ariko akagumya gutera urwo rujijo. So numara kumuburira umwanya ukamushyira ahantu nakwita time out, aho agenda akamara nyebyamara ukwezi cyangwa amezi abiri atatu, aho utari in touch nawe, aho utamuhamagara, aho udahura nawe, niyo yaguhamagara ati duhure ahanaha, wowe ntute umwanya wawe ujya kumusanganira cyangwa umuhamagara, kuko urifuza kugira ngo umukize, urifuza kugira ngo umuvane muri iyo eta arimo yo kugushyira mu rujijo every day. Urashaka kugira ngo abe serieuse, urashaka kugira ngo aguhe urukundo nk'uko nawe uri kurumuha. So gira icyo ukora kano kanya, so agushakishe, abe agire curiosity ati what is going on, wa muntu wampamagaraga, wa muntu wanyandikiraga, wa muntu wariraga every day, byagenze bite? So n'umwimu uwo mwanya, icyo nicyo kintu kimwe gishobora kugufasha kugarura uwo mwana w'umukobwa. So nibyo nashaka kugira ngo mvugeho, n'umwimu mwanya wawe, nta kumuhamagara muburira umwanya, ntumwongere kuhura mugiye kusangira cyangwa mukora ibindi kugira ngo umuguyaguye kugira ngo akwereke ko ari serieuse, ko ari mu rukundo, kandi uzi neza yuko birabaho uyu munsi kwa kane akongera agahinduka kwa kundi. Mushyire muri iyo time out, azagenda bitekerezeho, amenye akamaro kawe ndetse n'akamaro k'urukundo uri kumuhereza. Ibyo namara kubishyira ku murongo, azagaruka afite urukundo rwubaka urwo rukundo rwawe kandi ruri serieuse, atari ibintu by'imikino. Azagarukana umwete rero n'urukundo rwinshi, akubahe ndetse yubahe urwo rukundo rwawe. Nibyo ngibyo rero naguteguriye uyu munsi, nizere yuko niba ufite icyo kibazo ukoresha iyo tip imwe gusa naguhaye, ubundi urebe uburyo umukobwa kugarukirana urukundo ndetse no kuba serieuse muri urwo rukundo rwanyu. Naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao, ciao. Bye bye.